zaburi nshya. Haleluya. Yesu ashimwe. Nongeye gushimira Imana ko ngeze hano. Ndabona Imana yakomeje kubagira neza, yarabaguye muri aya masengesho mwariyongereye. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Nk'uko rero twazindutse tuza gusenga Imana, nifuje ko tuganira ku ijambo rirebana no gusenga Imana. Hari umuyoboro, hari uburyo, hari inzira umwami wacu Yesu yatanze yuko tugomba gusenga. Haleluya. Gusenga rero ni ukuganira n'Imana, ni ukuvugana n'Imana, ni ukuyiba hafi, ni ukuyitereta, ni ukuyinginga, mbese ni ukuyiba bugufi cyane kugira ngo nyine umuntu agire icyo yayikuraho. Haleluya. Gusenga rero ngo nibwo buzima, ngo kandi niyo miki, niyo mibereho. Bivuga ko umuntu udasenga nyine burya nta mibereho aba afite. Kandi rero ubu tuba twazindutse gutya, tuba turi mu murongo mwiza w'Imana, kuko Imana yacu iravuga ngo nkunda bankunda, kandi abanshakana umwete nibo bazagera gute? Nibo bazambona. Ntabwo yavuze ngo nkunda banyanga, nkunda bankunda. Kandi abanshakana umwete, abanshaka bongereyeho umwete, ntabwo ari abanshaka ku cyumweru gusa cyangwa ku wa kabiri gusa, oya, ni abanshaka ariko bagashyiraho n'iki? N'umwete. Amasengesho ya burakeye abagaragaza ko umuntu ari kwishaka ariko ashyizeho n'iki? N'umwete. Nkunda bankunda, kandi abanshakana umwete nibo bazambona. Ni ukuvuga ko rero mu kwishakana umwete byanze bikunze urayibona. Twihuse dusome mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo, ibice byaho 6. Turasoma umurongo wa 5 tugeze kwa 11. Umuntu ufite Bibiliya nini irimo yandikishijwe inyuguti nini adusomere, nge niduturasi ntubona neza. Matayo ibice byaho 6 umurongo wa 5 tugeze kwa 11. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo 6 umurongo wa 5 tugeze kwa 11. Nimusenga ntukambere n'ibyanjye, ko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi no mu nzira ngo abantu babarebe. Ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Weho n'usenga ujye winjira mu nzu ubanze ukinge urugi, were ko usenge so mwihereranye, nuko so ureba ubwiherereye azakugororera. Namwe nimusenga ntukavuge amagambo birasubira mu maso hato nk'uko abapagani bagira, usibwira ko kuvuga amagambo menshi aribyo bituma bumvirwa. Nuko ntimugase nabo, kuko so azi ibyo mukenye mutaramusaba. Nuko musenge mutya muti: Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka yo mu isi n'uko niba mu ijuru. Ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Amen. Reka n'uwo murongo wundi nawe reka tuwusome turangirize. Imyenda yacu nk'uko natwe twahariye abarimo imyenda yacu. Nk'uko hantu twikoza, ahubwo dukize umubi, ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe. Amen. Haleluya. Nguko rero uko umwami wacu Yesu yatanze umurongo w'uko tugomba gusenga. Yesu niwe mwami wacu, umurongo wose atanze tuba tugomba kuwugenderaho. Abigishwa baramusanga, baramwegera, bamubaza ikibazo cyari kibaruhije. Icyo kibazo cyari ikihe? Nuko barebaga abantu hirya no hino, basengaga bikabayobera bikabacanga, ntibamenye kubisobanura neza. Ariko biha gahunda yo kuvuga ngo ubwo bitunaniye, ubwo biducanze, reka tubaze umwami wacu atubwire, atwigishe uko tugomba kujya dusenga. Haleluya. Yesu umwami wacu ni igisubizo cy'ibibazo byose. Igihe ugize ikibazo icyo ari cyo cyose, bibwire Yesu, kandi ngo niwe nshuti igize ite ihebuje, mugani wa muririmbyi. Baramwegera bati: Mwami twigishe gusenga. Byatuyobeye. Turabona hirya no hino, turabona abantu bari gusenga ariko ntituzi ibyo barimo, byatucanze, tubwire tujye dusenga dute. Yesu rero atangira kubigisha uko bazajya basenga. Yesu ni umugaba w'ingabo mwiza.
ntabwo yajyana ingabo ze ku rugamba atabanje kubabwira uko aho hantu bagiye kurwanira uko hameze. Niko kubanza kubabwira tumva rero nubwo muri gushaka ko mbigisha gusenga ariko aho musengera ntabwo byoroshye. Icyo kibuga mushaka ko mbigishiriza gusengeraho ntabwo ari ikibuga cyoroshye, kubera ko muri icyo kibuga hari indyarya ziri gusenga nazo zakunduye. Icya kabiri hari abapagani nabo reka sinakubwira bari gusenga n'amarira ari kuza. Muramenye rero mwitonde kuko nubwo muri gushaka ko mbigisha gusenga ariko mumenye ko n'indyarya nazo zivuye inyuma, n'abapagani nabo ntiboroshye. Bene data bavandimwe, ndagira ngo mbabwire ngo nubwo turi gusenga Imana muri no minsi ariko muri twe indyarya tumenye ko nazo zihari, na hano mu Gatenga nazo zirahari. Yagize icyo azivugaho, yaravuze ngo izo ndyarya ngo usanga zigenda zihagarara hirya no hino, zigenda zisenga, zimvugisha umunwa gusa ariko ibikorwa bikampakana, ngo kandi ngo bakagenda bavuga kugira ngo abantu bababone, ngo ariko ngo abo ngabo namaze kubashyira ku rutonde rw'abazarimbuka nibaramuka batihannye, ngo kandi ingorano zabo barazibonye. Indyarya rero nazo ngo zirahari, na hano zirahari zisenga, usanga zivuga Imana ku munwa gusa ariko ibikorwa shwi. Arongera ati kandi n'abapagani nabo barahari, nabo turabafite. Ibisambo umuntu akajya kwibati mwami ndakwinginze umbabarire ugendane nanjye ntibafate rwose, umbabarire umpishe uziko ndoga tubiziranyeho ndaroga ndigica ariko umbe hafi ntihagire uzamenya ko ari njye wamuroze. Abo ni abapagani. Mana umfashe rwose ujye undinda, yego nyine yego uziko nyine ngiye gusambana ariko ndinde sintwarire ndaho gahora ku ngoma we rwose umbemo. Iyo ni indyarya. Ibyo byose rero Yesu arabazabwira ati nubwo muri gushaka ko mbigisha gusenga mumenye ko aho hantu indyarya ziri gukuturanya, ziri gusenga. Abapagani nabo bamaramaje bari gusenga, ariko dore mwebwe uko mugomba kubigenza. Haleluya. Mwebwe ntimugase nabo, ntimukamere nkabo. Ahita ababwira uko bazabigenza rero, ngo mwebwe rero nimujya gusenga muzitonde cyane, muzabanze muve hanze. Icya kabiri mwinjire. Icya gatatu mukinge urugi. Icya kane mwihererane na so wo mu ijuru. Nuko rero so wo mu ijuru rero ibyiherereye ngo azahita agira ate, azabagororera. Mwebwe ntimugase n'indyarya, ntimugase nk'abapagani, ahubwo muzabanze muve hanze. Bivuga ko indyarya nubwo ziba zisenga ariko ziba zisengera hanze ku gasozi. Muzabanze muve hanze noneho mwinjire. Nimumara kwinjira kandi ntimuzarekeraho, muzahite mukinga iki, urugi. Dufite abantu basenga ariko mu by'ukuri hari abasenga bari hanze, hari abasenga yego binjiye ariko urugi rukirangaye, ku buryo nubwo aba ari gusenga yego ari mu nzu ariko urugi rurarangaye, ari gusenga ariko akanya gato arahita asubira muri bya bindi bibi Imana yanga. Urugero, umuntu akaba ari umusambanyi, akaba yihaye agahe gato ko kubireka ariko irari ryamwishe ku buryo mu kanya gato cyane asubirayo, nubwo ari gusenga ariko umuntu ntiyakinze. Yesu arabwira ati rero nimumara kwinjira ntimuzarekeraho, muzatere n'intambwe yo gukinga mukomeze kugira ngo umutima wose muwerekeze ku Mana. Kera hari ahantu twabaga mu madini amwe, umuyobozi wacu w'idini yaratwigishaga akagera ahantu akatubwira akavuga ngo mwerekeze imitima hejuru, natwe tuyerekeje kuri Nyagasani mu magambo gusa. Bivuga ngo rero aha hantu gukinga urugi mu buryo bw'umwuka, mu buryo bwiza bufatika, ni ukumaramaza bya bindi wanga gukabireka burundu, ukavuga tumva aho kugira ngo mbe ndabikora ndemera mbe nanapfa ariko sinshobora gusubira muri bya bindi naretse. Ubwo rero ubukinze neza wadadiye, none wamara gukinga hakajyaho indi nyivuga ngo wihererane na so. Umva, mukihererana neza, ukamwegera neza, ubundi ukamubwira n'akari murori. Uko kuva hanze ukinjira ugakinga urugi ugakomeza,
bingana no kwihana. Nicyo Yesu cya mbere yababwiye bagomba gukora, kugira ngo badasa n'indyarya, badasa n'abapagani, nibinjire bave hanze, binjire bakinge urugi bakomeze. Ibyo bingana no kwihana. Amasengesho yose rero mbere yo kuganira n'Imana, mbere yo kwinginga Imana, ikintu cya mbere ni kugira gute? Ni ukwihana. Haleluya. None iyo ngingo yo kwihana yirangiye, umuntu amaze kuva hanze yinjiye, anakinze urugi, yihereranye na Data wa twese uri mu ijuru, hakurikiraho ikindi kintu cya kabiri yababwiye ngo nuko rero mujye musenga mugira mutya muti. Birasobanutse. Data wa twese uri hera, ubwami bwawe bugire gute? Ngo ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko bibaho mu ijuru. Haleluya. Birumvikana ko wa munyamasengesho wacu, wa muntu wacu amaze kwihana, amaze kwinjira mu nzu yakinze, yihereranye na Data wa twese wo mu ijuru, arakurikizaho ikintu bita ngo gushimira Imana, kuyivuga ibigwi, kuyogeza, kuyirata. Data wa twese uri mu ijuru. Icyo kintu Data wa twese uri mu ijuru, icyo kintu hari aho gikora Imana. None yihita ibona ko wa muntu wayo amaze gufata indi ntera, amaze gutera indi ntera mu kumenya Imana. Burya Data wa twese uri mu ijuru amenye ko ndi se w'abantu bose, kandi ko ntuye ahera hahera. Uyu mwana ntasanzwe, ntabwo ndi se wabo, sindi nyirasenge, ahubwo ni Data wa twese uri hehe? Uri mu ijuru. Icyo kintu kikayinezeza. Igihe rero ikibyibazaho, igihe kibitekerezaho, ikiryoherwa no kuvuze ngo Data wa twese uri mu ijuru, ukaba wongeyeho umurongo ngo ubwami bwawe bugire gute? Buze. Noneho si ukunezerwa ati mbega umwana uzi ubwenge ari kwifuza ko ubwami bwanjye aribwo bwaza bwabaho, kuko burya ku ngoma yanjye azaba ari amahoro masa. Ntabwo yifuza ibindi bindi, arashaka ko ibyanjye, ubwami bwanjye ko aribwo busagamba bugasugira hose. Igihe rero ikibyibaza avuga ati mbega umwana uzi ubwenge, ukaba wongeyeho n'uriya murongo nuvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru, ubwami bwawe buze, ngo ibyo ushaka bigire gutera bibeho mu isi nk'uko biba mu ijuru. None ikarushaho gutangara. Ntabwo ari gushaka ko ibyo ashaka ari byo bibaho, ahubwo ngo ubushake bwanjye nibwo yumva aribwo bwabaho mu isi no mu ijuru. Haleluya. Ubwo urumva ukuntu bakomeje kuyitereta, muba muri kumwe neza, iri kunezerwa n'icyo kiganiro. Igihe igikomeje kunezerwa n'icyo kiganiro, ukaba wongeyeho na ririya jambo rikurikiraho ngo ingoma yawe igire gutera yogere hose. Haleluya. Ikaba yumiwe, uretse ko itajya yumirwa. Igihe ikomeje kubyibazaho, ukaba wongeyeho irindi, nire harya pasiteri, ikaba yagendetse utubabarire, umbabarire ibyaha byanjye mwami wanjye, umbabarire ibyaha byanjye nk'uko nanjye mbabarira abampemukiye, umbabarire imyenda yanjye mwami nk'uko nanjye nyanyiharira abantu bayindimo. Aha rero ni ukuzitonda, kuko ahantu hajyatsinda abantu benshi. Umbabarire imyenda yanjye mwami nk'uko nanjye nababariye abambereyemo imyenda. Aha ni ukwitonda. Bivuga ko kugira ngo ujye aha hantu ugomba kuba wakemuye ibibazo byose ufitanye n'abantu. Ibibazo byose wabikemuye, nta muntu mufite icyo mupfa. Yesu navuze ngo nujya gutanga ituro ngo ukibuka ko ari uhageze ukumva ko ari umuntu mufite icyo mupfa, ngo uzihute ubanze ugire ute ugikemure. Aha rero impamvu hajya hagonga abantu nakunze kubibona no mu buryo bw'ubuzima busanzwe. Nabaga ndi nk'ahantu ku kazi, umuntu w'umukirisitu akaza tuziranye ati mwene data ndagira ngo ufashe runaka, namuguje 500. None tumvikana ko nyuma y'amezi 3 azabimbaye. None ntiyayambaye hashize amezi 5. None rero ni umunyabwoba, umuntu umirireho umushyire mu gasho, numara kumugeza amaragira ubwo arahita yamba. Urumva uyu muntu ageze aha, uyu murongo yawuvuga, umbabarira imyenda yanjye nk'uko nanjye nayihariye. Nakibaza ati noneho aba turimo amadeni nyine tujye turekera aho ngaho nyine nk'abantu b'Imana dupfiriyo? No kwitonda. Ufite uburenganzira bwo guha umuntu ideni, ufite n'uburenganzira bwo kugira gute kuri mwimwe. Ariko inama nakugira mu gihe uhaye umuntu ideni, jya urimuha urerekeze n'amasengesho uvuga ati mwami ndayamugujije ariko umfashe umucire inzira azanyishyure, kandi mwami nanabura ubwishyu ndamuhariye mu mutima, kugira ngo aha hantu hatazajya hagutsinda. Utubabarira imyenda yacu nk'uko natwe twayihariye abagize gute. Ndahamya ko hari abantu bajya bagera ngaha bagaceceka cyangwa bakabeshya,
ariko mu murongo Yesu yatanze yavuze ko nta hantu hagomba kubamo iki. Rero nacyo iyo ukivuze ati mwami umbabarira imyenda yanjye nk'uko nanjye nababariye abandi imyenda yanjye, irahareba igasanga ko warabikemuye, ikarushaho kugira gute kunezerwa cyane. Mu gihe ikireba icyo kintu ukuntu wagikemuye, ukaba wongeyeho rya jambo rindi pasiteri mwongere muri nyibutse udusabire ukongera nuko rero mwana wo gahora ku ngoma we uduha ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Urumva noneho yatangaye, ibonye ukuntu wababariye abantu wakemuye ibibazo ufitanye n'abantu, nta muntu mugifitanye ikibazo, ukaba wongera ati mwami umva ibyo kurya by'uyu munsi. Iri naryo rero naryo rikora ahantu yavuga ati mbega umwana uzi ubwenge, mwega umwana utangaje, burya amaze kumenya ko iby'ejo bibara. Ntabwo akivuga ngo umwami umpe zavize umpe ibicyoya utwo kurya tw'uyu munsi gusa, kuko ibimaze kubona ko muri kumwe kubera ukuntu mukundanye wumva yanakwijyanira ibyawe n'iby'uwo munsi, ibyo nabyo bikayinezeza cyane. Haleluya. Warangiza rero ukongera ati kuko rero ubwami n'ubushobozi n'ububasha byose ari ibyawe Nyagasani, mbese ukabura yinejeje. Iki kika cya kabiri, ingingo ya kabiri, ni ingingo igaragaramo guha Imana icyubahiro. Burya iragikunda cyane kuyogeza, kuyirata, kuyishimira, kuyivuga ibigwi. Ubwo wamara ku iyi ngingo ya kabiri ukomeza kuyivuga ibigwi, urumva mwamwegeranye cyane, niho usimbukira ku ngingo ya gatatu noneho yo kuyibwira akari murori. Ukayibwira ibyawe byose, umva ukamera nk'uyambariye ubusa imbere, ukayibwira noneho ukiva inyuma. Muri uko kuyibwira, warangiza kuyibwira rya jambo rikagwa rigusohoyeho ngo nuko rero Data wa twese uri mu ijuru ureba ibyiherereye, nawe azahita agira ate akugororera. Imana yacu tugiriye neza cyane. Gusenga bigizwe n'ibintu bitatu nk'uko tumaze kwibona hano. Icya mbere ni ukwihana. Uko kwihana nibyo ijambo ry'Imana ryatubwiye rigaragaza ko ari byo kuva hanze ukinjira ugakinga urugi ukihererana na so wo mu ijuru. Kwihana niyo ngingo ya mbere umuntu agomba guheraho mbere y'uko aganira n'Imana, mbere y'uko asenga. Ukihana pe, ukabireka neza burundu, ukamaramaza. Kwihana kuva hanze, kwinjira, gukinga, ukihererana na so. Ingingo ya kabiri niyo nayo ikubiye mu kuvuga Imana ibigwi. Imana ishobora byose, hari abazi kuyivuga ibigwi rero bakayishakira n'ibisigo. Giti cy'inganzamarumbo, soko idakama, bwihisho bw'abarushye sambitaru, hari ukuntu abantu babivuga nyine barabizi. Umva aho nyine burya ibiri kubishaka, ukayivuga. Wamaze kwihana, noneho hakurikiyeho kuyivuga ibigwi. Ukayivuga, igihe yatangaye ntibijya biyobera, igihe yumva nayo sinzi ukuntu bimeze, ugahita uvuga ati mwami rero nubwo mva ndashize ntabara, urabizi ndaburara, urabizi bari kunsohora mu nzu bampaye pereyavi, nubwo maze kugushimira ariko ndatagangaye. Ubwo rero aho ni ingingo ya gatatu yo kubwibwira ibyawe byose, bityo Imana yacu ikakugirira neza. Haleluya. Uwo murongo rero tugomba kujya tunyuramo mu gihe turi gusenga Imana, mu gihe turi kubwira Imana ibyacu. Nuko tugomba, hari abantu bajya babicurikiranya rero, yatangira kugira ngo aganire n'Imana, ariko Mana ubu ntumbona koko ko bampaye pereyavi, urabona mbaheye ubu se wanzanye muri uyu mujyi koko, aba bana se urabona bari kugenda. Ubwo urumva yabyishe kare, kandi twabonye ko agomba gutangira agira ate ava hanze akinjira. Iyo bicuritse rero ntabwo ingororano ntuzibona, ntabwo wumvirwa, ahubwo bimera nk'urusaku, ntacyo bikumarira. Niyo mpamvu ugomba kwitonda, niyo waba ubabaye, niyo waba ugeze aharendimuka, ugakurikiza uyu murongo. Banza uve hanze. Haleluya. Uve muri za ndyarya, uve muri babapagani, noneho nabwo ntugume ku muryango, injira. Kuko hari abaza bakisigara bakitwa bari gusenga ariko bari hanze. Oya, injira neza. Numara kwinjira urugi urudadire, uvuga ati mwami noneho ndamaramaje, ndeme ndagukurikiye, birarangiye. Urugi ukakinga ugakomeza. Warangiza noneho ukiherera neza. Muri uko kwiherera ugatangira ukayivuga ibigwi, ukayirata, ukayogeza, ukayibwira,
maze muri uko kuyibwira nawe rero muba mwegeranye cyane, mu gihe nawe yanezerewe urumva muba muri kumwe, ugahita rero gukubitaho bya bindi byawe, ubundi rukambikana, ukareba ukuntu data wa twese uri mu ijuru akemura ibibazo byawe byose. Imana yacu itigire neza cyane. Ndumva rero nagarukira aha ngaha abantu b'Imana, nguwo umurongo Yesu yatanze tugomba kunyuramo dusenga, tujye tuwubahiriza kugira ngo ibyacu byose Imana ishobore kubyumva, kandi n'Imana yumva, kuko muri ino minsi cyane cyane ngo ni ugutyaza ugutwi, ityarije ugutwi kwayo kumva ibyo turi buyibwire. Haleluya! Ibyo yumva ni iby'abande rero, ni iby'abavuye hanze, binjiye, bakinze, badadiye, bakomeje urugi, maze bakihererana nayo. Ndagira ngo rero dusenge Imana yacu, bityo uwagendaga bicurikiranya ntazongere, ariko tujye tuyisenga neza nk'uko yaduhaye umurongo wayo. Mwahaguruka umushumba akegera hino akadusengera Imana, kugira ngo mu gitondo cy'umunsi dutahane umugisha wayo. Karibu umushumba. Yesu nashimwe cyane. Umukozi w'Imana arakoze, isengesho ryumvise nk'ibindi bintu bishyashya. Amen. Mana turagushimye, turaguhimbaje, turagushimiye ko uri Imana nziza, uri Imana ishobora byose, uri Imana idukunda. Tugushimiye ijambo ryawe twumvise muri iki gitondo, ni ijambo rituhamagariye kuza hafi yawe, tugakinga urugi, tukava mu byaha, tukihana, kugira ngo gusenga kwacu kugira umumaro imbere yawe. Mu izina rya Yesu Kristo, Mana turasabye kugira ngo dufashe, uko iri sengesho turyumvise, uko iri jambo turyumvise, buri wese abizirikane, buri wese abishyire mu mutima we, buri wese abyiteho. Mana yacu, uri Imana ikwiye icyubahiro, uri Imana ishobora byose. Ubwami bwawe nibuze Mwami, ubwami bwawe nibuze, ubwami bwawe nibuze hano mu Gatenga, ubwami bwawe nibuze mu mitima yacu, ubwami bwawe nibuze mu ngo zacu, mu izina rya Yesu Kristo. Ubwami nibuze, ubwami bwawe buze. Oh haleluya, oh haleluya. Ubwami bwawe buze mu kazi kacu, mu izina rya Yesu Kristo. Ubwami bwawe buze. Ibyo ushaka bibaho hano mu isi, Mana yacu, nk'uko bibaho mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo. Reka ubushake bwawe tubugenderemo, ubushake bwawe tububemo, ubushake bwawe tubukoreremo, mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe Mana zikomeze gukora imirimo n'ibitangaza, kugira ngo ubushake bwawe busorere mu mitima yacu, mu izina rya Yesu Kristo. Mana utugirire neza, udufashe. Hari aho dushobora kuba twarasenze twivovota, tukakwivovotaho, tukumva Mwami tutihebye, ariko twumvise ko atari byo kwiheba, ahubwo muri wowe harimo ubutware, harimo ubushobozi, harimo gukora, harimo gukomera. Oh haleluya, haleluya. Mu izina rya Yesu, kubera kuri Imana ishobora byose, mu izina rya Yesu turasengera iri teraniro, turasengera abantu baraha, turasengera abagabo, mu izina rya Yesu Kristo. Turasengera abagore, turasengera abihebye, abari babuze uko babigenza, abari babuze icyerekezo. Ubwami bwawe nibubazeho, mu izina rya Yesu. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Ubwami bwawe bubazeho, mu izina rya Yesu Kristo. Abari babuze icyerekezo, abumvaga ubuzima budashobora gukomeza, abari ahirya bakabona n'ibishoboka, abari ahino bakabona n'ibishoboka, mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya. Ubwami bwawe nibubazeho, ubwami bwawe nibuze Mwami, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Imbaraga zawe zikora ibitangaza muri twebwe, kuko ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe Mana, wowe ushobora byose. Izina ryawe rishimwe, turagushimiye iki gitondo Mana. Oh haleluya, kubera ko wumvise gusenga kwacu. Turagushimiye kuko umukozi wawe Mana umugirire neza, imbaraga zawe zibane nawe muri byose, mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen.